Rwanda Media TV. Akoze. Hanyuma se, mukamuso, Wapi? ico kintu nikibashize mu maso? Akoze icyo nashize mu maso, nakiyobera, ntabwo ari agatinda. Oya, reka mukamuso, ibyo bintu ujureke, ibintu turi kwisha amaso kurusha kwipfukana ibi. Ukaruhujure ko uri kwikura amaso. Umuntu atamenya ko ari weho. None se si umugeni tibamaze kumutwikira, bakaza kumutwikururanya? Oh, oya mukamuso. Ujureke. Aho ko ibintu ari by'abantu bakiri bato, abantu umuntu umaze kubyara abana 30 na bangahe no gushaho ibyo bintu. Gushyiraho ibi bintu, none se urabona umugeni utakashizeho? Oya mukamuso, ujureke. Oya, ujureke, mbabarira. Oya mukamuso, Ariko si ujureke. ibi ni ibi. Nta soni. Ndakora ubukwe. Cyangwa ntabwo nonga afate mpamagara uriya muntu nakodesheje urwo rushungi mu bya azagatwara agasubize. Agatwara akajana he? Ujureke, ujureke. Siwabwiye ko ukoze umuntu isoni, mukamuso? Akoze isoni ukajana izekaro. Uzi Mbagize amahirwe kaba mbaye umugeni, ntabwo nshobora Oh, nta mugeni kuri mukamuso, iki nakwiye ngukuye mu ndera Nta nkurusha mugeni ndimo. ndera nkurusha hashize inyuma y'urushinge, mukamuso. Nasubije ngo nanditse amagufa. Iki ni Ariko wojureke. Hakoze amagufa ya mukamuso. Siri mu kantu kugenda wambaye ubusa. Nose ushatse kuvuga ko abageni bananutse bataja bambara intuza, bataja bambara bambara urushungi? Ikise bambara incungi, none ndazifite, nabonye urwo rushungi. Mukamuso, urabona umuntu wanga kwambara urushungi yarengejeho intuza, ishati. Ariko si kugira ngo nambare ubusa, karo. Oya mukamuso, jureka nawe ujunse dapiye kandi Ese wowe ukanata. ko wambaye ikoti ry'umutuku, ni iki rwose Oya, k'amaraso? ibetse We. kubwire mukamuso. Iki? Uko ubizi koko hari umuntu none iyi shati nta muntu n'umwe utayizi kuri kw'Imana. Nta muntu n'umwe utayizi se ko nambaye urushugi, ko nambaye ibintu ngomba kwambara, nawe ujureka. Ahubwo mbwira impamvu wambaye iyi koti ry'umutuku. Nose mukamuso, tubona ko rijanye n'intuza ni karuvati yanje. Ko birajanye. Birajanye, kandi ikindi nose tujona ko abantu mu buryo bakunda kwambara amakoti y'umweru cyangwa y'umukara. Ako se mukamuso, ikoti ry'umweru nashobora koko? Oya, iryo Kubizi konja ryo. Kubizi konja njya ngasi nakimena imisururu, ibaze kumena umusururu Karo. ngo tuza mu koti ry'abandi. Winyibutse ko nawe kuri uyu munsi pe, umbabare wiyubahe, imisuru uyireke, uraza kuyinywa tugeze mu rugo. Se ndibaha gute? Uze Mukamuso. gusebya umuntu imbere y'ababyeyi, abakwe bose. Sundi ko uzi ngo abageni bajya mukamuso. Ntibajya bajya ko inda yatwica bwo umuntu yakagiye afasha akantu akantu. Baraduhereza akantu, ahubwo se bari hehe? Aka mukamuso, hari abantu bose bari kuva bari kukureba. Abantu bose baguhanze ijisho, biba bisanga ujye witonze, mwe witonze nyine niko gusomaho pe. Ese kujya wareka Umuntu kurya, akagiye Karo? Umuntu akagiye ari Bareka kurya. Ako mukamuso, umva ukagenda ugakuramo icyo gishati koko, tuhagenda. Ariko si igishati kigutwaye, karorero nawe uje ureka, niba ari ubukwe tugende. Ndahumaniwe pe, mbega urushunga, mbega ishati. Ako karo, woje ureka ibintu Oya. byo gukabya. Oya, nturushaka gusimuka mbere hanje yakuna mbaga agakoti kameze neza mukamuso. Kameze neza. Nashatse. Kuko titujanye koko undi muntu kubera utari mukamuso. Ako mukamuso, arabizi n'ubundi bamaze kunkereza, n'ubundi ngwino tugende dore abantu bose bamaze kumbura. Uzi kuza witegura amasaha 40, mukamuso. Ariko karo. Soni. Nimba nitegura nkambara ikigutiya mu minota mikeya, nikorera kwitegura nambaye n'urushungi. Ako si Uzi urushungi. ukuntu rugoye? Ako se rugoye mukamuso? Ko ariko Marina yaje kumfasha. Ko nakubwiye kuva mu gitondo ati mukamuso nishyiramo urushungi, mukamuso shyiramo urushungi, ntabwo rwarananiye, ntabwo rwabyanze. Ako se nakunanije kuko nari kwitegura, nitegura, bankorera imisatsi, bankorera Ko mbona mu ari mutwe. kugenda rubwirirana se, ubundi None se ruragerayo. nyine nari kugenda ntashizemo iyi shati nkagerayo, ni ikibazo. Ewe, ahubwo nawe wari kunsenya Nawe neza uje neza. ugabura, mugabo utagaburira umugore, dore ndumye, wagira ngo sinjanja. Sinita kugaburira mukamuso, si wowe uteka, woga iyo ujya mara kuje kurya cyangwa mara ngufasha intuza. Aha mururumba ugira se umuntu yojya yomira? Tizi ntunganye uri kuzana ubukwe burataha we, umuntu muzima. Ubundi tuzana kwa uranzaniye umuntu unkorera make up, karo kaba ndiko nuri kusohora. Akoze ndakuzana umuntu ukora make up ya mukamuso. Yego. Sikundi kubona gushaka ibintu by'abana gusa mukamuso. Ariko ibintu by'abana bihe nimba mfitiye mu bukwe? Ahubwo manze umbwire ikintu gitumye uvuga ngo reka dukore ubukwe, kuzi ko nakwinginze ngahendahenda ngahendeza, karo kanga niki cyaguteye gukora ubukwe? Akoze mukamuso. Nuko abanyeshumbusha bakoze ubukwe. Oya kako, ubuse ngo nishumbusho, reka da, akabura mukamuso nawe ukuntu burangiye nja kumva kagenda kiceceka ibintu, kagenda kabipanga ariko kabishira ku murongo. Tiwumva se umuntu Ese w'umugabo? tuzi ko nagufata ideni ntigeze kwa mukamuso. Reka ubu nyibutsa ko wanjanye kuruha nkazana mu miruho. Ikibazo cyawe rero nawe, nshaka kugusobanurira ugatera amagambo. Ngaho. Ngashaka kugusobanurira ugatera amagambo, watuje nkabanza nkagusobanurira. Sobanura nyine se, nanze kunsobanurira. Si wafata ubwo urabona neza utaza kuzana ndufa utanarota, umva nkubwire rero mukamuso, tuzi ko nyine nagufatiye ideni, tuzi ko si wokwikirije neza mukamuso. Ariko se sindi kukwikiriza, wombwe ibyo ushaka kumbwira, ukareba kwiga unyibutsa ko ndi nduye, jureka nawe. Umva nyine nkubwire, ubwo rero urabizi ko so twari bumvikanye, ntabwo ati rero mukamusoni nta nkwano mfite pe, mumpereze nzoja ngenda nguha make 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 kugeza igihe nzagira gute nzarangirizamo. Ariko aranyemera, aravuga ati mukamusoni umwana wanje ugomba kuzamukorera ubukwe. Namubwira ati nanje humura, nimara kukwishura inkwano zose zishizemo, nzata nkora ubukwe, urumva? Ubwishe ukuri. Kuko Imana none se tuzi ko ejo bundi baduha amafaranga y'ikimina. Ndabizi Ngira gafishi, pe. nabwiye gafishi, ntigafishi ba mwana wa mama, urabizi ko ndi mideli ryande rya data bukwe. Kandi Mukamusoni ni ikimwaro gikomeye, buriya data bukwe sinza nicarana nawe, Ubimenya se koko arakubwira, ukabakumva. uziko ndampura nawe nkiruka Mukamusoni ngashaka aho ndigitira nkabura. Bwita ko wantwaye rego ubu umeze nk'imbobo imbere y'amaso. Ehe, niyo ndikubwira ngo rero ndavuga ati rero gafishi nguza amafaranga n'ubundi njewe nongere kuyanje ngende mwishyura ideni ryose gutya ndimaremo, nimara kurimara Mukamusoni ngende mpite mukoreshereje ubukwe. Wow. Ehe, Ko reka urumva rero gutyo unkorera ibintu, unkorera udutera. Aka Mukamusoni kakubwiye nukuje Udutungura nukuje ubwira ngo n'ukuri. nifata nawe Mukamusoni ako njangira ngo kakanyuzamo intuza. Oya, ni ukuri nubwo nsaza gusa kuva uyu munsi noneho sinzi n'abana turababyara pe. Urumva Karo. nahise rero mpamagara so, nambwira ati noneho ubu ngubu amafaranga y'inkwano amaze kuboneka. Ambwira ati se byagenze gute kutakimvugisa, byagenze gute? Urabizi ko so ni imfura. Pe. Ni imfura pe, ntiwonamenya ko ntamwishe Mukamusoni, amfata nk'umwana we nyine, ubona ko nta kibazo na kimwe dufitanye pe. Nubwo umuhora ugahunga, ariko Nje turabona atari ikibazo. karigita ko nta kibazo ce. Nta kibazo agira pe. Ambwira ati rero inkwano namaze kuzibona. Arambwira ati rero bana banje, icigeze izi nkwano, izo nkwano n'ubundi mwe muzigumana, ahubwo muyakoremo ubukwe. Urabizi ko mwadusebeje, mwasebeza umuryango, noneho mukora ubukwe abantu bose babone ko ibintu byahindutse. Ese wacanye none n'ubundi ntiuranayishyura? Oyi, kandi namaze kumvikana na ntuza na so twamaze ko Mubaze, mubaze Karo. Mubaza pe. Ndamubaza okay, ni uri butange. Ni we gutanga nayayamuhaye gutya, ndamushikiriza amwe atoya ati nta kibazo n'ubundi wamutwaye kera, dore abana amaze kujyana abana cumi na bangahe, nta kibazo c'inkwano mfite pe, ibintu byararangiye. By'abana byihoreye. Ubu ngubu ico nshaka ni iterambere ryanyu no guheshisha mu muryango. Urumva ndavuga ati rero reka ndingire gute, reka duhite dukora ubukwe. Nibwo nagiye ibintu byose ndabitekereza, nabagafishi ndabazana na bakarekezi bose turabipanga, tubishyira ku murongo, dushaka urushungi, amakoti, ibintu byose biri ku murongo Mukamuso ubu Ubu ngubu. Twagenda batana ariko. So babankereze se Mukamuso? None se aho duhagarariye aho uri kumbwira ibyo bikuru byose, ntewe no kubimbwira mu ijoro ry'ubukwe, ni ukuri? Akazi mu ijoro ry'ubukwe ndakubanza kubwira iki Mukamuso? Ukambwira nyine uko Ubizi ko mu ijoro byagenze, ry'ubukwe abantu ndetse dukererwe. abagabo baba baje turi kurya, turi kunywa, nari kubona umwana nyakuza Nyine kukubwira. ikibazo ni uko turi bukerezwe n'amagambo yawe n'ubundi. Mbwiye ko ngukereza, ariko n'aya magambo yawe ni ayo agiye kudukereza. Siko kurusha amagambo. Ariko wabana. Wigenda kubwira ngo sohoka mu nzu tugende, bigeze unyumva. Ese ubwo ntabona ko mwishe sinsohotse? Ngaha tambuka tugende. Ngishyizemo umugozi. Tambuka rero tugende Mukamuso. Sindagenda batakoreye make up wowe. Iki ni igitangaza akoze, ndura gukora make up akirangaha make up make up irenze kugenda ufashe ururabo rusa gutyo, ni make up ubwoko. None se make up bakurura bacanga mu maso? Iki ni igitangaza. Ubu ifoto y'umugeni usa Akoze gutya Mukamuso. utariho kandi. Ninde muntu uraja kwita tusa ku maso kandi ku foto ako Mukamuso? Umugeni nicyo kintu bareba kurenza ni buriya babasha kureba umugeni n'umugabo ntibakurebe, ni ukuri. Akoze batandeba barazwa ni Mukamuso. Ku izina ry'Imana. Ko batajya ibiryo batandebye, ko biriya biryo ko nabiterura nkabicyura hano batandebye, akoze ko. Uje umbabarire ko kuzana intambara mu bukwe bwawe pe, wiyubahe, umbabare kuri ubu bukwe, kuri iyi nshuro wiyubahe, ubukwe burangira Mbere amahoro. kubwire Mukamuso nawe yubahe, ibintu bya make up bireke, n'ibiriya bintu birahenda, bigira bibamo amafaranga menshi. Bankorera dukeya noneho. Ariko humura nako ico naco nagitekereje Mukamuso, mbaza ngo nakoze iki? Ndi kunshuhira. Mbaza ngo nakoze iki? Eh. Nahise ngenda ngura ibintu byo baja bateresha make up, ndazikwiterera noneho. Gutera make up? Ndazitera Mukamuso, akoze ko bigeze kuja kw'ishuri rya make up, ngiye kwiga, ngiye gufata nyine ishuri ngo nige kuja tera ama make up. Nuko nagezeyo nyine ku munsi wa mbere nkagenda nyine nasinze namwe imisururu, bakagenda bakanyirukana. Iyi Aho nari misururu nabitangiye, Mukamuso. yawe none ubu se warabifashe? Ndabifata. Niba barakwirukanye ku munsi wa mbere Arega wafashe ikintu. Ureba n'utuvideo Mukamuso kuri za internet, ukareba utuvideo ukuntu wabikora nawe ukaja Ngaho kubikora. nsiga Naraye tugende ngiye. rero. Urumva icara kuri ino ntebe Nsiga nkwereke. vuba tuva aha ngaha, Si ubwo wowe se wakwa Mukamuso urushunge koko. Ariko se urushungi rugutwaye ikaro, ni ukuri kuba nuko banagwambara. Ngaho Mbona tambuka. bashyiraho utubodi tw'umweru, nuko nje ntako nabonye. Icara no Kumva. nkwereke. Nose ko nta kabodi nabonye, ubwo noreka kwambara jureke. Mukamuso What? kugira ngo si ibintu byose simba nabiteguye, tureba kino Nawe kibogisi. witeguye pe. None ikindi umu munsi no make up ziba zirimo zose uzota unazigumana Mukamuso. Sure. Kuko Imana uzozigumana. Ugiye gusubira ibwami. Uje uzitera ugiye gusenga, ahantu hose ugiye hose uje ugenda waziteye. Ndasubira ibwana. Cyane rwose Zimwe Mukamuso. nzitera no mu rugo no Ahantu kuryama. hose ugiye kuryama hari ibyo Ahubwo kuryamana. umbwire ukuntu bazitera. Ego njyewe nakwiye ko nagiye kwishuri ijyanye Mukamuso. Nituva mu bukwe Turora ko byuzuye? uzahita Turora? nyine ukuntu babitera kuri biruzuye pe. Cyane, noneho kanze nkwereke, urumva ndakoresha aka, sibyo? Hamwe na kano haba harimo ibintu nyine byinshi ugenda ukoresha bitewe n'ico ugize N'ico gute ushaka. n'ico ushaka. Urumva? Agiye kubita se hano. Oya, ibyo bireke mukamuso, kugira ngo nkwereke njyewe si ibintu buriya nashatse kubyiga ko ariko byagize bikanga. Bahora bimenye se hari ikibazo? Ikibazo pe. Hara ugenda ureba ukuntu bagira gute, ukuntu basiga abantu, ni ibintu biba byoroshe. Ibintu biba byoroshe mukamuso, nta wundi wankereje pe. Ko se nagukereje mu kikaro nawe ijure. Ujuka bya pe, uzi ko Wabyutse navuye kwa wambara utanakarabye, ngewe uzi ko byantwaye umwanya wo gukaraba no kwitegura. Ugira ngo umuntu akarabe mukamuso? None se Kuko cyumweru nakarabye Urumva twaba turi twari kuwa kumera gatanu kimwe. Iminsi 4 ishize niyo natankaraba. Oda rero nje biragoye. Rega uru rushungi ni ukuri ushobora gupima toni. Iyo menya sindugura ukazagenda mu kwambaye ikanzu isanzwe pe. Ikanzu isanzwe yita ari urushungi jureka. Nonse mukamuso, ko mbona urushungi ariko rugiye kudutwara umwanya, ariko uzi ko uriya muzungu yambwiye ngo muramutse mukerewe n'umunota umwe gutya ntabwo nabasezeranye. Abazungu bagiraga- abazungu aradusezanya, uzi ko navutse ariko ndirira ubukwe. Ako ko abazungu arega nanje mukamuso nimba ako ko Ntabwo mbizira. byakunda pe. Humura, nanjye mba mbizi ko ubukwe waba uririye waba ushatse kuva kera, nanjye nawe uzatuma Ntabwo mukamusoni umukorera. Ngiye kumukorera agakuryo, hari ikintu cyitwa ibiryo mukamusoni, ubukwe Burimo ko baravugisha ibiryo. abantu mukamusoni, twagiye turaha ikimasa cose cose mukamusoni. Yewe, noneho turataha ahantu hari inyama. Yego. Ndakubwiye ngo ndicura. Ndatanjaye mukamusoni. Nibwo bukwe bwa mbere mugenda agiye kugenda agataha wenyine. Oya, humura mukamusoni, ndetse turabura n'abantu usa n'abamarene n'abandi bose. Ese ubundi bo bari hehe ko naretse bari kwambara? Bose bageze kuri sale mukamusoni. Bagezeyo? Hari niyo mpamvu nandi kukubwira ngo tugende, abantu bose bamaze kugera kuri sale. Dusezeranye se wari hehe? Nawe yamaze kuhagera mukamusoni. Ngirira vuba kandi n'abana banje bagiye. Biraguke bagakunda bagato bose bagezeyo. Tukarekeza baze kubajana. Tuzi ko baje kubafata bagiye kujana bya bisahani byo gutekeramo ngo bagende bageze. Babatwaye. Seko ziri Ayi, kujamo abo mu turasanga misatsi. byahoze. Oya, ntabwo birahora mukamusoni. Tunyandurize umusatsi karo, ubona ko nawutezemo n'igitambaro ngo utaza kwandura. Humura mukamusoni, ese ugira ngo umusatsi niwo wakwandura, ugira ngo hari ituza, hari ikibazo? Oya, nanjye niyo mpamvu naza kuhamura igitambaro. Oya, humura, tugira ikibazo urumva navuze ngo rero kandi ubundi ubukwe ni icyo kurya n'icyo kunywa. Oya, nibyo. Icyo kurya gihari, icyo kunywa kikaba gihari mukamusoni, abantu niyo mbese nta kindi baba bashaka mukamusoni. Kindi. Apfa kuba umugeni asa neza, barebye Ubukwe ko ni buriya. usa neza, uri mu rushundura umeze neza, bariye banyweye, nta kindi. Ni ukuri. Nta kindi, ni ukuri kw'Imana. Kugira ngo se sinkurangije kugira ngo hari ikibwiza, hari igisigaye abegera. Kugira ngo tugende. Abegera nkwereke kandi ngusigaye natwo tundi baje basiga ku ntuza kuminywa natwo tugushire. Buriya ra. Hajya bagifunga batewe. Pfa kugitereka, sindi ko nta mufuniko gifite, nta mufuniko gifite. Cari gifite umupfundikizo, ariko we sinzi ahantu wagiye, ni ukuri kw'Imana. Ntawe cyari gifite. Yego bantuzi, yego. Ubwo Kandi baragikoze ari igice. Hariya, yego, oya, nuko nakikoze mu ntuza, ndabiguze byarakoreshejwe. Oh, iyo Ntago byakoreshejwe ntago biba byuzuye. Yagiye nka nyiracyo wakiguze. Ntago biba byujuje ubuziranenge. Agishasha aba yaragize Ariko yaragitaye. ndanashonje nje, gira vuba mutaje kwireba. Yego mukamuzi, kugira ngo abageni bajya, ariko Yego. nababwiye ngo kuri iriyaga bambikira amata kabiri ni bayabike. Ntabwo twaza kurya karo. Nogera no nobica neza. Amaze iminsi Neza. bambwira ngo ni ngo ndeke kurya, ngo ntamugeni ujya ngo ikanzu izaba ikwiye, ngo nubwira ngo ntazaja mu bwiherero inshuro nyinshi. Oya, nawe Gusa ariko kumva byakunda. wabunsebeje nawe pe, gusa wogira wojuja mu bwiherero buri kanya usize umugabo. Niyo mpamvu nyine nanjye ndikubwira ko umuntu ashonje, umunsi ni uwacu. Tuzi ko nanje nariye nijoro gusa mukamuso, tuzi ko ninze kujya intuza mu gitondo. Umva, nawe wa mugani wanze kujya mu gitondo. Urabizi kandi ko inzoka yanje ibi nsaba ico kurya cya mu Birahagaze, gitondo. iri kujigonga Iri ahubwo kugonga turarenganye. Pe, sinzi ko intuza buriya bukwe buragira. Yesu we, burarangira. Burarangira. Twizere ko birarangira vuba. Hariya akazi ko bajya banasiga no kumunwa we. Ndabizi ko ari bamwe ngo urabizi ngo uje ubikora. Yego. Ko wasanga ari Yego, baga bantu bambyaye kuko atari kwemera ko hari akantu tundi mukamuso aka ngaka ariko kaja kajya ku munwa. Ako yego, ako umuntu akangurisha nawe yaragakoresheje, yaragiye kukamara hariya yabuze gato. Kandi bose baraguze ibintu byakoze bagira ngo Si mukamuso, uzatera umuntu gusa indwara. Nagira nofata amafaranga yose ngasha kuyaguramo intuza, nkaguramo Ese uguze ibintu bikeya, bishasha. kuri urukapu rwose waguze Kandi ibigura bikeya ariko kandi bishaje. ngo unabyitera no mutuza no mu minsi isanzwe ushobora ko umugore we akarekezi nawe aje abyitera. Ariko nanone kuja gufata ukagura Ntabwo azi ko kitari gufunguka we. Sakibujijwe n'iki kandi? Ndabizi se ko ndi kuja ngifuna nkabona ntikiri Oya, ahubwo kwemera. ati baranagikoresha. Kiracafunze. Dore kiriho ishashe pe. Yego. Ntabwo baragikoresha. Mana Urapfundura y'ishinjije. ino shashi iriho akarongo gutya gutya, ugapfundura ukureho iyo shashi, suri kubibona? Mbese Ndakurahiye. Makeup wakoze zo. Arega nayo ntububizi ega. Ego, nanjye kubwiye ko bagapfundura. Iyo utabimbwiye se ngo nakubiyebwa mukamuso. Aha. Si uko bagapfundura. Ejo. Bakazaba banagira bakabasa nka nuko agana mbonye igeze muno yarashize mukamuso. Oya, iracyafunze. Nuko pe. ibingana. Irapfundikiye. Urumva. Tayari mukamuso kugira ngo se ntibirangiye tugende dore Birarangiye. abantu bampamagaye kuva kare agamana. Dore twamaze gukererwa mukamuso ibintu byagize tugende. Mbese turagenda ntarebye no konsa uretse nkareba ukuntu Gusa tugaragara. mukamuso umugeni arireba cyangwa yitira make up ngo abantu bamurebe. Gasa mbese wova mu rugo utazi ngo nasute. Nawe uje Ejo reka ureke. nanjye mwe guhura n'inshuti zanjye abo Hada twiganye, abo yandurerwa twakuranye. munashyize hehe we? Abizi aho wayishyize. Se ngiyi mukamuso. Irebe vuba tugende. Mana nyagasani, ariko kare uri umusazi, uri umugwayi. Ishyize mukamuso. Ndagenda nisize ibintu bimeze nk'iby'abasazi. Ubu bukwe bwawe ntabwo bukoze kahambiwe. Aho se mukamuso. What? Uragenda nuko butanarangiye. Ubukwe ufashe ikindi shakaro.